igisigerwa nziza n'abantu aba n'abantu bareba ibibazo biriho hanyuma bakabishakira ibisubizo muri aba hari abazana ibitekerezo bigatangira basekwa nyuma bakaza kubishimirwa hari abazana ibisubizo bitangaje bitari no mu byakekwa ko byatekerezwa hari n'abatangira bitwa abasazi gusa kenshi aba bitwa abasazi nibo bahindura isi kuvuga ku nkuru zabo bituma buri wese atekereza cyane akareba hirya no hino agashaka uko yarenga imbibi akagira ibazo ashakira ibisubizo kubwizo mpamvu rero tubaza ni inkuru y'umugabo uri gukora inyama mu babana majanja y'inkoko iyi ni inyama iri ku isoko nkuko izindi zose z'inkoko zigurwa tukaba twateguye iki kiganiro ngo twerekane ko hari byinshi byirengagizwa binapfushwa ubusa byabyazwa umusaruro ndi Berarime mbaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Umuntu umwe umugabo wo muri Bangkok witwa Soarute yari gutembera mu gace k'iwabo yitegereza buryo cy'amaba y'inkoko ari mu myanda yabuza hwija areba ukuntu nta kindi kindi akoreshwa nuko bituma yibaza ku kuntu aya mababa n'amajanja nakize ku ntungamubiri yabyazwa umusaruro yaratekereje aratekereza asanga bishoboka ko aya mababa yakorwamo inyama nuko atangira gushaka uko yayazikoramo Soarute yahise atangira gukusanya amababa ayatunganyiriza mu cyumba cye cy'ubushakashatsi nuko bimusaba umwaka ngo abone formule ya nyayo y'uko inyama yava mu mababa akimara gukoramo inyama yagiye yegera amaresitora n'amahoteli ahagiye batigenda ahandi bati ibintu byanakwica n'abantu nuko nyuma bamwe bamuha amahirwe yo kumva uburyohe bw'inyama ze aheraho yamamara ibikorwa bye bihabwa agaciro ubu arimo agirana imikoranire n'ibigo bitandukanye amahoteli amaresitora arimo arakorana nawe ejeje wundi azagera aha nkuko Kentucky ya Sandazi yahageze Soarute icyo twamwigiraho ni ugushaka ibisubizo by'ibibazo ugenda akagenda ari ibibazo yashakira ibisubizo ukarenga imbibi ukagerageza n'ibyo rubanda badatekereza hanyuma mu kugerageza ibisubizo wazanye ntucibwe intege n'abacantege uzahura nabo iki kiganiro kitwa Menya Byose ni Ikisaniro TV urubuga rw'abashaka ejo heza ngeni Berarime ndabashimiye.